turashima Imana for this whole week twari tumaze dusenga twegera Imana. Murabizi turigira every end of the month, tugira week of prayer, mumaze kubimenyera, kandi more especially turashima Imana cyane iyi minsi yuko yadushoboje no gusengera kuri Zoom. Twarasenze kuva ku wa kane kugeza uyu munsi, kandi byari byiza. Twumvishije gukora kw'Imana, babonetse they can testify yuko twabonye Imana cyane. So kumva ni kimwe, ariko nanone no kuba mu kintu is another thing. So twamaze ukwezi twiga one topic, and of course to know our identity, no kumenya yuko kuba turi abana b'Imana hari icyo byakoze mu buzima bwacu. So turashima Imana cyane yuko yaduhaye n'uwo mwanya wo kuyegera kugira ngo bibe ukuri mu buzima bwacu cyane. So nashaka gushima Imana nuko yadushoboje, ariko no gushima n'ababonetse, n'abandi ubutaha n'abandi bazaboneka. Ariko dukomeze tubishyire muri gahunda, every time at the end of the month tugira week of prayer. Ikindi cya kabiri, turakira abantu, Kristo yabivuze, turakira abantu bari muri interna. Hano hari abantu benshi turi kubonamo bari muri interna. Elise ni benshi, Billy, abantu bari muri interna. Can you unmute and say hi? Hello. Hello. N'amafesi yanyu tuyabonye, it can be more better really, ko turabakumbuye. Abantu bari muri boarding. Elise, wow. Abandi bari hehe? Please, Isimbi, can you put your camera? Benshi. Perla, kudadusuhuza. Ni benshi, but Imana niducira inzira tuzahura kuri church neza, kuko twatinze. Reka twakire pastor, reka usengere umutima wawe kugira ngo Imana ivugane nawe mu ijambo ryayo. Tumaze ukwezi twiga just identity in Jesus Christ. Uyu munsi turarangiza dupfundikira, ariko Imana still hari icyo yavugana nawe cyahindura ubuzima bwawe, and ukagendera mu by'Imana yakuvuzeho mu ijambo ryayo. Reka dusenge. Imana, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimye, turakuzamuye ko ari wowe wabanye natwe ku kwezi kose, ukadushoboza, ukatugirira neza. Umunezero nyawe ni uko watugize abana bawe. Mwami, ibyo nibyo twishimira. Mwami, muri aka kanya tugiye kumva ijambo ryawe. We dispose our heart. Mana, ngwino uvugane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Ribro shaka rebo. Mana, kubw'umwuka wawe ukoresha umugaragu wawe. Mana, uvugane na buri wese uri hano, uvugane n'umutima wanjye. Mana, uganirize n'umutima wa mugenzi wanjye mu izina rya Yesu Kristo. Mana, uyu munsi iyi fellowship, iyi service, Mana, tuvuge ngo watugiriye neza, twakubonye, kuko Mwami wahinduye ubuzima bwacu mu ijambo ryawe. Mana, reka uduhishurire abo turi bo, reka uduhishurire ijambo ryawe. Reka Mana bibe nk'uko Mwami ijambo ryawe rivuga ngo za mbuto zatewe mu butaka bwiza zikera imbuto imwe 100, 60, 30. Mana, urakoze kubikora kubw'umwuka wawe, turagushimiye. Koreshe pastor mu izina rya Yesu Kristo. Twanze distraction yose mu izina rya Yesu Kristo. Distraction, Mana, ya connection imbi, distraction y'ahantu turi hatandukanye, distraction mu mwuka, mu izina rya Yesu Kristo. Mana, urakoze, turagushimiye kubidukorera mu izina rya Yesu. Amen. Pastor, turabakiriye. Imana ibamugisha. Dukomere amashyi twakira pastor. Aho uri, clap your hands for pastor. Turabakira. Hello, yashimwe teenagers, iminsi myinshi.
narinzi ko Sunday tuzabonana kuri church mana yange ariko bibaye ngombwa ko tubonana kuri Zoom nta kibazo. Happy to see you. Sinzi niba bana basingira ngo ufite sound muri background yawe y'abantu amutinga. Yeah. But I'm happy kubabona. Ndabona Tristan, long time. Ndabona Emanuela na Kerene saba mugisha. The worship was so good. I really enjoy the presence of God muri kuririmba. You've improved, you guys kabisa. Imani ba mugisha. Ndabona Elise yesagu mugisha. Long time. Karibu. Who can I see? Ndabona Joshua. God bless you, Joshua, to be there. Nabizi ko ubuhari kenshi helping the teenagers. Abandi sindi kubabona ubwo turaba tubabona uko bagenda bafungura videos zabo. It's okay. Nta kibazo nimuzajye mutinya gufungura videos. Biradufasha twebwe cyane iyo turi kuganira. Uzi kuganira n'abantu utabona ari igihe bigorana pe. Yeah. Tudatinze reka tujye mu ijambo ry'Imana. Muribuka yuko cyangwa se murabizi insanganyamatsiko y'uyu mwaka wose no kunezerwa, rejoice in the Lord. Of course nagaru gupfa kunezerwa, nagaru kunezerwa mu byaha, nagaru kunezerwa mu bintu bibi, no kunezerwa mu Mana, kuko mu Mana niyo tubona umunezero wacu wuzuye. Today turaza kwiga hejuru yo kunezerwa kubera ko turabana. Hey Deborah, yesagu umugisha. Turanezerwa kubona turabana b'Imana. Sometimes we don't realize yuko turabana b'Imana. Sometimes we don't realize yuko bifite agaciro mu buzima bwacu. Ariko I believe yuko uyu munsi uraza guhabwa umugisha pe. Uko ari gihe utegura nawe kumva uhawe umugisha. So yuzi yuko wahawe umugisha n'abandi baraza guhabwa umugisha, because twese ni ijambo ry'Imana rigomba kudufasha. Iyo utegura ijambo niri gufashe n'abandi ntabwo rizabafasha. Ni nko uri guteka ukarya ukumva nibiryoshe ni uri kwibeshe n'abandi ntabwo ziri bubaryohere. So I thank God ko idushoboza kugira ngo tugire icyo tuganira namwe. Ijambo nagendereho cyane ni ijambo nabonye kuri poster yanyu, aho Yesu yabwiraga intumwa, arababwira ngo nimunezerwe yuko abadayimoni twabirukanye. Oya, munezerwe yuko amazina yanyu yanditse mu ijuru. So ndashaka kugira ngo agire umuntu umfasha gusoma muri Luka 10 kuva ku murongo wa 18 kugeza ku murongo wa 20. If can somebody help me? Nabonye Pachi ariko sinzi aho yagiye. Reka nawe musuze. You just skip the videos. Yewe biramfasha cyane. And asuzana Leslie, yesagu umugisha. Hey Arsene, yesagu umugisha. Kandi congratulations. Nago nakubwiye congratulations. Ndaza kuguhamagara. I will call you after this. Nina guhamagara, text me just to congratulate you. Urabizi nawe aribyo twavuganye. Yeah. So let somebody help us. Dusome mu Kinyarwanda, nimutinda ndabyisomera. Agira abantu 2-3 bafate Biblia y'Ikinyarwanda badufashe gusoma. Luka 10:17 kugeza kuri 20. Undi araza kudufasha gusoma muri Yohana 3:17 kugeza kuri 18. Undi adufashe adusomere muri ibyahishwe Yohana cyangwa se Revelation 20 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 15. Agira umuntu ubyandika muri message chat. So reka nsubiremo Luka 10:17 kugeza kuri 20. Luke 10:17-20. Then John 3:17-18. Yohana 3:17 kugeza kuri 18. Hanyuma ibyahishwe Yohana, Revelation 20
11 to 15, makumyabiri 11 kugeza kuri 15. Hanyuma Daniel 12 murongo wa mbere, Daniel 12:1. Hanyuma nanone ibyahishuwe Yohana 3:4 kugeza kuri 5, cyangwa se Revelation 3 verse 4 to 5. Abari byo turi busome. Nakishimiye ko abantu batandukanye basoma kurusha umuntu umwe. We all participate bishobotse bikunze, bitakunze ubwo umwe aradufasha. Murakoze, reka dutangire usome. Anyone? Yeah. Let's read. Aravuga ngo Luka 10:17. Nuko abo 70 bagaruka bishima bati, Databuja, abadayimoni nabo baratwumvira mu izina ryawe. Arababwira ati, nabonye Satani avuye mu ijuru, agwa asa n'umurabyo. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Amen. Amen. Undi adusomere Luka, adusomere Yohana 3:17 kugeza 18. Adusome. Aravuga ngo kuko Imana yatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umwizera nabaho iteka, utamwizera amaze kuricibwaho, kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Amen. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umwizera ntakirwaho iteka, utamwizera amaze gucirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Urakoze. Undi abasoma yuje gusoma ujye uvanamo microphone yawe. Some ibyahishuwe Yohana igice cya 20 umurongo wa 11 kugeza ku wa 15. Yego. Mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa. Kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, ari cyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye muri byo, bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro niyo rupfu rwa kabiri. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Amen. Amen. Undi adusomere muri Daniel. Maze icyo gihe Mikayeli, wa mutware ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe, azahaguruka. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho, uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo, bazarokorwa. Amen. Amen. Hanyuma byahishuwe 3:4-5. Anyone? Some ibyahishuwe 3:4 kugeza 5. Icyakora
ufite amazi na make y'abisarudi batanduje imyenda ufite amazi make y'abisarudi batanduje imyenda yabo, nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye. Unesha niwe uzambikwa imyenda yera, kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Amen. Amen. Nuko bavuze ngo icyakora ufite amazina make y'abisarudi. Amazina numva uvuga nkaho amazi n'amazina ya ufite. Mwakoze mwese abadufashije gusoma. Ndashaka kugira ngo tusubire muri Luka 10 niho ngiye gutangira nigishirizaho, niho twahereye dusoma. Niba mwasobanukiwe neza muri icyo gice cya Luka igice cya 10 kuva ku murongo wa 17. Yes. Nuko abo 70 baragaruka bishima bati, Databusha, abadayimoni nabo baratwumvira mu izina ryawe. Arababwira ati, nabonye Satani yavuye mu ijuru agwa asa n'umurabyo. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na scorpio n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Mbere ko nkomeza ndashaka kubabwira background cyangwa se uko byari bimeze muri uwo mwanya. Yesu yaramaze kohereza intumwa ze 70, baragenda bagiye abohereza kuvuga ubutumwa mu midugudu itandukanye. Iyo nkuru murayizi, abohereza babiri bagenda binjira mu midugudu bavuga ubutumwa. Ariko yarababwiye ngo uvuga ubutumwa, musengera abarwayi, mwirukana abadayimoni, mwatura amahoro mu bantu, mubabwire iby'ubutumwa bwiza, mubabwire ibyo kwihana. Baragenda, bamaze kugenda, ikintu cyabatangaje nuko ibyo babonaga Yesu akora, babona batangiye kubikora nabo. Babonaga Yesu yirukana abadayimoni bakagenda, babonaga Yesu asengera abarwayi bagakira, babonye Yesu akora ibintu bikomeye cyane. Ntabwo batekerezaga yuko nabo bashobora gukora ibintu nk'ibyo. Bumvaga ari ibintu nyine ni Yesu bikora, ni Yesu ukiza indwara, ni Yesu ugira gute. Bumvaga bitashobora guca kuri bo. So ikintu cya mbere cyabatangaje, bagiye kuvuga ubutumwa, batangajwe no kubona indwara zikira, batangajwe no kubona abadayimoni bo babumvira biruka basohoka mu bantu. So baratangara cyane. Ntabwo ari ugutangara gusa, baragaruka bafite umunezero, bavuga ngo yes, we made it, twabikoze, twakoze ibitangaza. So it was kuri bo byari ibitangaza nyine. Abantu basanzwe nkatwe, how can we do this? Abantu basanzwe, how can we cast out demons? Ni gute dushobora kwirukana abadayimoni? Ni gute dushobora gusengera abantu bagakira? Birabatangaza cyane. Noneho bagarutse babwira Yesu, baramubwira ngo, Yesu arababona ariko abona bishimye. Bishimye cyane. Ibaze nawe mwagiye ahantu mugasiga umujyi mwawuhinduye, mugasiga ahantu mukabona Satani ari munsi y'ibirenge byanyu, mukabibona, mukabona mwamunyeganyeje. Yesu arabahamiriza, aravuga ngo nanjye nabibonye, nabonye imirimo mwakoze. I've seen him. Nabonye Satani ava mu ijuru yikubita hasi nk'umurabyo. Nukuvuga ngo you dethroned him. Nukuvuga ngo ahantu mwagiye, mu mujyi mwagiye, mwamuvanye ku ntebe y'uwo mujyi, mwamuvanye ku ntebe iyo city. Yarari hejuru ategeka icyo gice, ariko mwahageze yikubita hasi. I've seen it. Nabonye ingabo zanjye, nabonye intwari zanjye zigendagenda zikora imirimo itangaje. Arabibabwira, arabahamiriza kandi aranezerwa. But dore ukuntu yarababwiye nyuma, arabwira ngo, dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na scorpio. So this is cash kuri 19:15. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na scorpio n'imbaraga z'umwanzi zose. Zose, nothing remaining. Uvuga ngo mwahawe imbaraga zo gukandagira imbaraga za Satani zose.
usibye yuko ari kuzikandagira zose dore uko avuze kandi nta kintu kizagira cyo kibatwara rwose. So nubwo ashaka gukora retaliation cyangwa se kwihora, he will not succeed. Nukuvuga ngo usibye kumukubita ashatse no gukora retaliation cyangwa se kwihora ntabwo bizakunda. Arabemeza avuga ngo niko bimeze, ariko ageze kuri 21 dore uko avuze. Muri uwo mwanya yishimira cyane mu mwuka wera, aravuga ati 20, ariko nimwishimire yuko abadayimoni babumvira. Nshobora kwibaza avuga ngo ugiye kudukinege. Aravuga ngo ariko nimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Iri jambo ndashaka ko ariyo tuganiraho kuko ni nayo theme icyo turi bugendereho. Imagine what they've just done. Ibaze ibyo bakoze kandi nawe yabahamirije pe. Aravuga ngo I've given you power. Kabisa murakandagira Satani mukamuvana kuri throne aho yaba yicaye hose. Izo mbaraga nazibahaye. Ariko arababwira gutya, ariko don't rejoice over that. Don't rejoice yuko ari Satani wakandagiye cyangwa wakoze kiriya cyangwa wakoze kiriya. Your real joy, your true joy is that your names are written in heaven. Nukuvuga ngo umunezero nyakuri mbabwira nuko amazina yanyu yanditse mu ijuru. Mu yandi magambo ashaka kubabwira ngo none se kuba Satani wamukandagira yego ni byiza, ariko ikigufitiye akamaro cyane suko Satani wamukandagiye. Ikigufite akamaro cyane nuko mu gitabo cya data uranditsemo as a son. Mu gitabo cya data you are recorded. Your future is guaranteed. Nukuvuga ngo amaherezo yawe arashinganye. Umunezero wawe urashinganye, amahoro yawe arashinganye, ubuzima bwawe burashinganye, ubwiza bwawe, the glory, burashinganye. You have an inheritance. Ufite umurage ushinganye mu ijuru forever. Icyo ngicyo nicyo nshaka kugira ngo umenye ngo uzajye ukishimira whatever. Uzajye umenya ikintu kimwe, my name is written somewhere in the heart of God, in the hands of God. I'm not a stranger. Ntago ndi umuntu uraho gusa. Mfite izina ryanjye ryanditse ahantu ku mutima wa data mu gitabo. Nimba mwarebye neza aya magambo yose twasomye, ari ikintu kigaruka. Igitabo twasomye hano bavuga ngo mwishimire ko amazina yanyu yanditswe mu gitabo cyangwa se mu ijuru. You are written somewhere. Hanyuma dusomye ahandi, dusoma mu gihe ibintu byose bizaba birangiye, Kristo igihe azagaruka, bavuga gutya ngo abantu ibintu byose bizafungurwa, bazafungura ibitabo by'ubuzima. Let me tell you, nigeze kubivuga muri teenagers ndi kwigisha, your life is being recorded. Nabonye ndetse ni video nabonye banditseho record live. Iyi video turi kuvugana is being recorded. Nukuvuga ngo undi munsi umuntu ashobora kuza akavuga ngo I know Asen was there, Keren was there, Larissa was there, Ange was there, Samuel was there, Princess was there, because it's being recorded. Eka nkubwire ngo your life is being recorded. Ngo uwo munsi ngo bazafungura ibitabo. People will be surprised. Reka nge aho ngaho kuri ibyahishuwe 20 kuva kuri 11 ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, abaho ahabyo nihaba akiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje. Sinzi umuntu wafunguye video ye, bachi wafunga your microphone, ndikumva urusaku. Thank you. Abapfuye bakirwa imanza zijyanditswe muri ibyo bitabo. Urumva? Kandi anga kuri 12 mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa.
you see, ibitabo birabumburwa. Iyo ukomeza gusoma hasi uza gusanga ni ibitabo by'ubuzima bw'abantu. Everything people are going through is being recorded. Ni ukuvuga ngo bafungura ibitabo byose none batangira guca urubanza. Hanyuma baravuga kuri 15, kandi umuntu wese utabonetse ko yanditse muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunwa muri iyo nyanja yaka umuriro. Ibi nibyo Yesu yabwiraga yaza ntumwa ze. If you want to rejoice over one thing, rejoice that your name are written somewhere. Nimba ari ikintu uzishimira mu buzima bwawe, niba ari ikintu kizaguha gushira amanga ubuzima bwawe bwose ukiri hano ku isi, nuko izina ryawe ryanditse aha. Ahanga turagenda dusa naho tutabyumva. Icyo gihe wenda intumwa zisa naho zitanabyumvaga, natwe rimwe na rimwe nitusa naho tubyumva. But let me tell you, kubizera Kristo Yesu, your name is written somewhere. Izina ryawe ryanditse aha. Kandi ari umunsi ibitabo bizabumburwa, ari umunsi records z'ubuzima bw'abantu bizabumburwa. Ahirwa abazaba bafite izina ryabo mu kiriya gitabo cy'ubugingo. When they will read your name in that book, you are saved. Nukuvuga ngo bazabona yo ugiye kwiteka ryose, ugiye mu munezero, ugiye mu byishimo, ugiye mu cyubahiro, ugiye mu bwiza, winjiye ahandi hantu. Yesu yarabizi, yarabibonaga. Aravuga ngo I know you are rejoicing, ngo nirukanye abadayimoni, nakoze gutya, nubatse inzu, nakoze, it's good. Kandi nawe ubwe yararejoicinze. Yusoma ntago yabagaye. Nawe yaranezerewe kubona bakoze ibintu bikomeye. Ariko yashatse kubereka yuko there is a greater joy. There is a greater joy. Ari umunezero ukomeye cyane kubera eternity yawe cyangwa se iteka yawe irashinganye. Iteka ry'ubuzima bwawe irashinganye kubera ko wizera umwana w'intama. Niyo mpamvu twasomye ari muri Yohana bavuga ngo Yesu ntago yaje kugira ngo aduceho iteka, ahubwo yaje kugira ngo abamwizera babone ubugingo. Ufite umwana afite ubugingo, utamufite ntago afite ubugingo. Nicyo nshaka kuvuga niki? Ese Yesu ubuzima bw'aba bantu warubuzi? How did you, ni gute wari sure yuko aba bantu ko batararangiza ubuzima bwabo? Ni gute wari sure yuko their name are written? Ni gute waruzi yuko amazina yabo yanditse tayari kandi nibararangiza ubuzima bwabo, nibarava muri yisi? Ariko Yesu yarazi ko agiye gutamba igitambo gituma babona access. Yarazi ko agiye gutanga ikiguzi kugira ngo babone access, kugira ngo bandikwe ahantu babone assurance y'ubuzima bwabo kubera ko bamwizeye. Ndasubiyemo ngo kubera ko bamwizeye. Ndashaka kubabwira iki kintu, mwebwe mwizera Kristo, twebwe twizera Kristo, umunezero wacu urenze ibindi byose nuko amazina yacu yanditse ahantu. Muri Daniel barabivuga, aravuga gutya muri Daniel igice cya 12 umurongo wa mbere. Daniel abona ibintu byinshi, abona intambara nyinshi, abona ibintu byinshi, ariko arangije Daniel 12 umurongo wa mbere avuga ngo maze icyo gihe Mikaeli wa mutware ukomeye ujya ahagarikira abantu bawe azahaguruka. Azaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabayeho ukagiza igihe icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo, bazarokorwa. Nicyo Yesu yakomeza kubabwira. But your names are written somewhere. Ariko kuri mwebwe, nubwo ibihe bikomeye bizaza, nubwo kugeragezwa gukomeye gushobora kuza hano ku isi, nubwo ibintu byacika hano ku isi, ariko kuri mwebwe mwizeye umwana w'intama, your names are written somewhere. Amazina yanyu yanditse ahantu. Mufite security y'agakiza kanyu, mufite security yo kuzabona mu maso y'Imana, mufite security yo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ndashaka kubabwira iki kintu muri tusubiye muri ibyahishuwe 3 kandi kuza kuri 5. Aravuga ngo icyakora ufite amazina make, ufite amazina make y'abisarudi batanduje imyenda yabo, nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera nkuko babikwiriye. Unesha
niwe uzambikwa imyenda yera, kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Ari umunsi umwe ababaga iri torero n'abantu bagendaga ari abantu bavanze. Mu itorero buryo tugira abantu bavanze, ari abantu bizera, ari abantu batizera, ari abanyedini, ari abantu bizera. Ibyo bintu muzajye mubimenya. Mu matorero yose ahantu hose arabizera n'abanyedini. Mu gihe cya Yesu arabizeraga hari abanyedini, ariko Yesu arababwira ngo ndabizi muri mwebwe ndabizi yuko ari abantu bizera for sure, ariko hari abandi biberaho mu buzima bwa Satani n'ibyaha, bibera bambaye fomu gusa yo kuvuga ngo turi abana b'Imana, ariko mu by'ukuri mu mitima yabo ibyiringiro byabo ntabwo biri kuri Yesu. Ibyiringiro byabo biri ku bindi, arahandi bakura ibyiringiro byabo. Ariko kuri wowe nanjye, twebwe tuvana ibyiringiro byacu kuri Yesu, twebwe twizeye Yesu. Aravuga gutya ngo umunsi umuzagera when I will open the books, kandi aravuga ngo kuri wowe unyizera ntabwo nzingera nkuvana mu gitabo cyanjye cy'ubugingo. You trust in the Lord Jesus, I will never blot your name out of the book. Ahubwo dore icyo nzakora, nzahamira izina ryawe imbere ya Data. Nzaguhamiriza iki? Nzaguhamiriza ko waranyizeye kugira ngo ubone ubugingo, waranyizeye kugira ngo ubone ubuzima. Ndashaka kubabwira iki kintu. Yesu yarababwiye ngo you can rejoice over so many things, but remember this. One thing you can really rejoice about is that your name is written in the book. Your name is written on the book. And the Lord says this, I will never blot you out of my book. Never. You trust in me. I will never remove your name from that book. You can walk on this earth with that assurance that my name is written. You can work on this earth with that assurance that my name is written somewhere. Not because I'm perfect, but because I believed in him. Ntabwo ari ukuvuga ngo ibintu byose narabitunganyije 100%, ahubwo nahungiye muri we nk'umwana w'inama w'Imana uvanaho icyaha akama ubuzima. Icyo nicyo namwizereye, kandi arambwira gutya, nunyizera gutyo sinzigera mvana izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo. Wagendera muri iyi si ufite iki kintu mu mutima wawe ngo izina ryanjye ryanditse aha, kandi rizigera rivanwa muri icyo gitabo, na rimwe rizigera rivanwa muri gitabo. Kuko impamvu wanyizeye nuko wowe udashoboye, kuko impamvu wowe wanyizeye nukubera ko waruziho ku bwawe uri umunyabyaha, nta kindi washobora. Ariko ubona yuko nta buryo bwo kwikiza, wizera amaraso yanjye, sinzigera nkuvana mu gitabo cyane, sinzigera nkuvana mu gitabo cyane, ahubwo nzaguhamiriza imbere y'Imana n'imbere ya Data. Nzaguhamiriza iki? Waranyizeye. Nzaguhamiriza iki? Yo waciye bugufi uravuga ngo Mana sinshoboye, ariko ngwaye ubuzima bwanjye, nizeye amaraso. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ntabwo nazanwe no kugira ngo mbacire urubanza, ahubwo naje kugira ngo mbacire inzira, kugira ngo mwandike aha, kugira ngo umunsi umwe nzahagarare n'Imana nta soni mfite mvuga ngo kanaka yanditswe mu gitabo cyanjye, because he believed in me. He believed in me. Nicyo kintu Yesu avuga ngo icyo akaba ari cyo unezererwa kurusha ibindi byose. Icyo akaba ari cyo unezererwa ugenda mu muhanda ubyina uvuga ngo my name is written somewhere. Icyo nicyo cyambere umuntu yishimira. Ibindi the ministry n'ibindi dukora ni byiza, nabyo turabyishimira, ndetse nawe yarabyishimiye, aranaseka. Yusoma nyuma yaho araseka, abona ukuntu avuga ngo Satani namubonye mwamukubise, mwamugize gutya, mwamugize kuta. But your true blessing, you are written somewhere. That's your true blessing. You are written somewhere. You will not be written in that time. Oh yeah, you are written now that you believe. Niyo mpamvu yababwiye ngo mwishimire ubu nyine tuvuga, muranditse aha, murashinganye aha. Reka nkubwire wowe wizera Kristo,
ubu tuvugana izina ryawe ryanditse aha, ubu turi kuvugana ari ahantu izina ryawe ryanditse, kandi Yesu arakubwira gutya, sinzigera ryivana muri icyo gitabo, ahubwo umunsi wa munsi icyo nzagukorera ni iki, nzaguhamiriza, nzavuga ngo Arsene ndaguhamirije, wigeze waranyize, wizeye ubuzima bwa, wizeye amaraso yanjye, wizera yuko wowe kubwawe udashobora kwikiza, wizera ko Kristo aba ari gukiza akakweza akagukinzira, kubera icyo wizeye kandi bigaragara no mu buryo witwara, no mu buryo ugendana n'Imana biragaragara, iyo umuntu yizera biragaragara, kubera uko kwizera kwawe umenye iki kintu, you are written somewhere. Wabyuka mu gitondo, if you want to do it, wabyuka mu gitondo ukavuga ngo Mana ndagushima ko I'm written somewhere mu gitabo cyawe. Wajya kurya mukavuga ngo Father God ndagushima I'm written somewhere. Utangiye kubyumva Yesu arababwira ngo ibindi mwabyishimira, ministeri mwayishimira, ibintu byose mwabyishimira, ariko your true joy amazina yanyu araho yanditse. Your true joy nuko imbere arashinganye iteka ryose. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo icyo wabona cyose ugatakaza ubugingo bwawe ntacyo biba bivuze, icyo wakora cyose ugatakaza ubugingo bwawe ntacyo biba bivuze, ariko ikintu cyatuma ubugingo bwawe ububona forever kandi mu munezero w'Imana, icyo ukitondere, icyo aba ari cyo kiguha umunezero. Sinzi ibyo uri kunyuramo, ariko ndashaka muri iyi minsi, uyu munsi Imana irakwibukije ngo if you have to rejoice over something kurusha ibindi byose, your name is written somewhere. Ndabizi ko dukurikiranwa n'abantu benshi, ndabizi ko hari abantu benshi badukurikirana. Ndashaka kukubwira gutya, Yesu yaje kugira ngo ashingane ubuzima bwawe, ubone ubuzima iteka ryose, unezerwe iteka ryose. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo rejoice in hope. Nubwo munyura mu bintu bitandukanye bibagora, bagira gutya, nuko Petero abivuga, niko Paulo abivuga, nubwo muhura n'abantu bakabaseka mwabarokore, mwarapayutse mu mutwe mwagize gutya, ariko wowe umenye ngo rejoice in hope. Nubwo muri iki gihe bashobora gusa naho wavuye kuri page, ariko ari page uriho wanditseho, iyongeyeho wanditseho, rero iyo page ntabwo izigera ivaho. Izi page zindi batuvuga ngo ntabwo uri kuri page, nta kibazo sindiho, ariko Imana niba uyiriho forever, nushaka unezerwe. Izindi kaye nushaka be kukwandikamo rwose, be kukwandikamo muri izo kaye z'abantu bakora ibintu ntazi ko bimeze, niba utanditse muri kaye y'abantu bakora ibintu sinzi ko bimeze bigezweho, nta kibazo, izo ngizo muzimvanemo, ariko hari igitabo kimwe mutazamvanamo, ari icyo gitabo nicyo nkeneye kubamo. Ndashaka kugira ngo icyo gitabo aba ari cyo ubamo wowe, kandi ubimenye ko wanditsemo. Niba kugira ngo ntabwo uri kuri page, navuga ngo nta kibazo, ariyo ndimo, kandi iyo ngiyo sinzayivamo, kandi it's forever and it's for peace forever. Reka mbwira umuntu wese uri hano, njye narangije. Ndashaka kugira ngo uyu munsi nujya gusenga ushime Imana that you are written somewhere. Ndetse tutaranarangiza, reka mbasabe kugira ngo buri wese atangire asenge. Nimba koko wizera Kristo, nimba koko wizera ko amaraso ya Yesu Kristo yarakwejeje, you made that step, nimba ubizi by'umutima koko sawa. Nimba udakijijwe uri hano, ukaba utazi niba ukijijwe, rwose inbox uze kwandikira Barnabas cyangwa uze kunyandikira je inbox, rwose turagufasha winjire bakwandike mu gitabo. Ntabwo ari twebwe twandika mu bitabo, the Lord Jesus knows. Niwe ubizi, azi umutima wawe, azi umutima wanjye, arabizi. Iyo wamwizeye arabizi. When you entrust him with your life, arabimenya, kugira ngo ukize ubuzima bwawe, utangire ugendane nayo, ikwigisha inzira zo gukiranuka, ariko iyasevinze ubuzima bwawe hari aha. Ndashaka kugira ngo buri wese atangire asenge, atangire asenge ashima Imana ko yanditse somewhere. Ndashaka ko dutangira gusenga, buri wese ashima Imana that your name is written somewhere. Ushima Imana ko ari umunsi izaguhamiriza imbere y'abamarayika. Kristo azaguhamiriza. Let's pray. Mwami ndagushima. Mana ndagushima ko izina ryanjye ryanditse somewhere. Mana ndagushima ko ntago ngenda gutyo.
Mana ndagushima yuko yego nakora ibintu byinshi, ari imirimo myinshi twakora, ariko mwami the first reason waduhaye yo kunezerwa suko twakoze imirimo. Oya mwami nukubera ko amazina yacu ari secured ahantu. Ndagushima ko izina ryanjye ari ahantu ryanditse. Ndagushima mwami ko salvation yanjye iri secured mu gitabo cyitwa ubugingo, gitabo cy'ubugingo. Mana ndagushima ko yuko ari ahantu nanditse mwana, ari igitabo registration, ari registration yo mu ijuru nanditsemo. Ndagushima mwami ko ndi muri registry y'ijuru. Ndagushima mwami ko mu gitabo cy'umwana w'intama nanditsemo. Mana ndagushima, ibindi byose byahinduka, ariko ibi ntabwo byakwihinduka. This cannot change. Mana ndagushimira ko nabaye umwana wawe, ninjiye muri registry y'abana bawe, ninjiye muri registry. Mana ndagushima ko nanditse ahantu. My name is written. I'm not forgotten. I'm not I know my name is written. I'm not forgotten. Urakoze kwizina ryanjye ryanditse aha. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Mana urakoze kwanya. Mana waciye n'imanzi kuganza. Mana urakoze nzongera gushimira for my eternity. Mana ntabwo nzongera gushimira for my eternity. I'm written. I'm written somewhere in the land. I am on the book of the land. I'm written somewhere. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father. We are written in your book. I am written somewhere. I'm written in the book of heaven. I'm written. Lord. I thank you, Father. Thank you, Jesus. Amen. Continue rejoicing in this truth. This truth, you will definitely rejoice. God bless you. Amen. Thank you, Pastor. Amen. Twista yakomeza. Amen. Turashima cyane kubwa Pastor kuri ijambo yashyize ku mukozi wayo. Turashima Imana ko twasobanukiwe neza icyo tugomba kwishimira. Turashima Imana ko twasobanukiwe our joy, aho sometimes twishimira ibiri aho, ariko turashima Imana ko umukozi w'Imana yakoresheje ku munsi kugira ngo dusobanukirwe joy yaho ituruka, joy nyayo
icyo tugomba kwishimira cya nyacyo. Turashima Imana cyane ku bwa pastor Imana imumugisha cyane, ku bwanjye yamfashije cyane. Tukomeze tudatinze, umuntu waba ufite ikibazo tugeze mu mwanya wo kubibazo. Umuntu wese waba ufite ikibazo yabaza ashobora kucyandika, ashobora kuvuga ko gufungura akanya, ashobora kuhamitinga and then akabaza ikibazo. Anyone with a question? Ndabona bafite ikibazo yabaza nta kibazo. Ushobora kwandika cyangwa ndabona hari umuntu ushaka gushima ahubwo. I think there is no problem. Hari n'uwamanitse Deborah, she has raised her hand. So uwo bahaye ijambo ninde? Deborah yamanitse. I think she... Hallelujah. Amen. Muranyumva? Yego turakumva. Yes. Ikibazo cari kuri iri jambo pastor yaje kwigisha. Muranyumva? Yego turakumva. Turakumva. Okay. Baze mwavuze yuko izina ryacu ryanditse mu gitabo c'ubugingo forever. Rero nagomba mbaze ko mura numva hari abantu bakijijwe après bamaze gukizwa sinzi bakabivamo then bagasubira gukizwa. Ndashaka kumenya muri uwo mwanya babivuyemwo bagasubira gukizwa, est-ce que rya zina ryabo riba rikicanditswe mu gitabo? Ikibazo gikunda kugaruka cyane. Dore ko nagusubiza for sure, namenya yuko ari byo. Icyambere nagusubiza nuko gukizwa ni ikintu kiri personnel, no kuvuga ngo ni wowe wizera mu mutima wawe. Abantu benshi ari gihe tubibaza yuko bakijijwe, ariko ugasanga ntago wabihamiriza neza. Icyo wahamiriza neza ni ikingiki for sure, nuko ijambo ry'Imana avuga ngo abamwizeye bose yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana. That is the principle. Ndashaka kugira ngo usobanukirwe neza ikibazo uko ngusubiza kugira ngo bitazana polemique. Nuko the principle nuko wizera Kristo wese yihanye by'ukuri, akizera Kristo. Kwihana no kuvuga iki? No kuvuga ngo akabona yuko for true ari mu buzima bw'ibyaha kandi si byiza, arashaka kubona ubuzima bundi butari ubuzima bw'ibyaha, kandi akamenya yuko aciwe urubanza, akabona yuko akeneye ubuzima. Bene uwo iyo ahindukiye akizera umwami Yesu, ijambo ry'Imana ritubwira ko abona ubuzima buhoraho. Ntago batubwira ngo abona ubuzima bw'imyaka 100, batubwira ngo abona ubuzima buhoraho the moment he believed. So bisobanura yuko iyo uri muri Kristo ufite ubuzima buhoraho, iyo utari muri Kristo nta buzima ufite. Niyo mpamvu nabisomye, je fais exprès yo gusoma muri John cyangwa Yohana 3, muze kwasubira mu 17, ngo ufite ngo uwamwizeye afite ubuzima, utamwizeye nta buzima afite. No kuvuga ngo ufite ubuzima buhoraho kubera kuri muri Kristo. Utari muri Kristo ntabwo afite ubuzima, ntibishoboka. Rero ikibazo kibahanga,
sometimes abantu ntago tujya tumenya the real experience zabo. Ntago rimwe na rimwe tujya tumenya niba ari ugukizwa, niba ari sentiment, niba ari movement, ariko wowe n'Imana mushobora kubimenya. Sibyo, wowe n'Imana mushobora kubimenya. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abanyita umwami siko bose bazabona ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo ari abantu bavuga ko bakijijwe, bavuga ko basenga, ariko for real it's not true. But we can't know the real experience yabo ba. Impamvu nsubiza gutyo ndayizi ni kugira ngo nevite amapolemique menshi. Atari kugira ngo nshake gukwepa, ahubwo kugira ngo nkugire gutya. You have to know your true salvation. You have to know by yourself, do I believe in Jesus? Because the experience of people, you will never know the truth. Ntago uzigera umenya the real experience yaba, but you can know about you. Siko bimeze. Wowe Deborah ushobora kumenya yuko for real, my faith is in Jesus Christ. Ntago ari ibindi bintu ushaka. Ntago ari ukubera ko nshaka visa yo kujya muri Amerika. Uziko iyo umuntu ashaka visa yo kujya muri Amerika ashobora gutangira agasenga cyane ukavuga ngo uyu muntu yakijijwe byarangiye. Mbese byakomeye. Naho ari gushaka visa. Undi muntu ashobora kuba yarwaye agashaka ko Imana imukiza. Then ukabona arasenze cyane. Ariko hari abantu Yesu baramubambye kandi yarabakijije benshi. Sibyo kandi birukaga bamushaka bamujya inyuma. Ageze ahantu aravuga ngo murashaka imigati ndabizi. So you will never know who is looking for the bread and who is looking for Jesus. You will never know the experience of people, but you can know your own experience. Ushobora kumenya that I really believe in Jesus and I believe in him for my sins and for my salvation. Icyo kintu abari cyumenye. Kandi icyo kintu nukigira. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo sinzakuvana mu gitabo. Never. I will keep you until the day that the Father will reveal the end of time. So, icyo nicyo nagusubiza nubwo nagushubije rwose ndabizi. Ariko nagushubije for you. For you. You must be sure that you believe in him as your Lord and your Savior. Na ubundi Yesu yo wamugiyemo. Ni nko kujya muri train, ni nko kujya mu ndege. Yuvuze ngo that's the illustration nagwa nziza. Ni nko kujya mu ndege ivuga ngo iyi ndege irava hano iri kujya Bujumbura. Sibyo? Yo winjiye mu ndege igahaguruka umenye ko Bujumbura wageze. Niko biba bimeze. Yesu nta accident akora, ntayo. Nta accident akora, nta manuka y'indege, nta misiri zayimugeraho, ntayo. Niyo mpamvu yarababwiye bakiri hano ku isi batarapfa. Nago yababwiye ngo nimugera wa munsi aba ngo ubu tuvugana muranditse wayi kubera ko mumaze kunyinjira mumaze kwinjira mumaze kubodinga. Yesu yumaze kumubodinga uzagerayo byanze bikunze. When you are in Jesus, he can't fail you. He can't fail you. But if you are not in him, shuti yanjye nta uzagera. Ntushobora kuhagera. That's all I can say. Wakos. Amen. Now can ask the kind of thing. Yego. Hallelujah. Amen. Nashaka gushima Imana because hari ndavanga indimi munyihanganire ariko nashaka gushima Imana kubw'urukundo rwayo muri rusange kuko akenshi duhura n'ibintu byinshi cyane. Njyewe like nyine nk'ubu ngumba ndi a teenager ndi kumwe n'inshuti zanjye cyangwa se nabo tuba turi kumwe kenshi cyane ndeba abantu nkabona urashaka kumubwira iby'Imana ariko ntabwo biri kumwinjiramo. Nawe watekereza uburyo ki wowe byakugezeho utabikwiriye utanazi ukuntu byakugezeho. Amen. Amen. That's the thing to rejoice about. That's the thing to cry about. Amen. Banumva nyine nashima Imana cyane kuko niyo uciye mu bintu there is always a way.
niyo uciye mu bintu ariko ukaba ushaka Imana, there's always a way for you, kuko ica inzira byanze bikunze, kuko ntabwo iba ishaka ko umwana wayo imujya kure. Rero ndashima Imana cyane parce kuba twarabonye ubuntu bwo kwibona ni ukuri ntabwo bisanzwe. Hari abantu benshi batigeze bumva Imana, batigeze bayibona, yet twebwe no kubyuka no guhumeka uzi ko ari kubw'Imana. Hari ibintu ubona ejo bundi nize ko ubuzima bwacu cyane ari umwuka cyane kurusha ubwo ibyo tubona biba controlled n'umwuka. Natekereza uburyo hari igihe bajya bavuga ngo Imana ikwetse intambara ziba Satani ashaka kugugwisha no mu cyumba cyawe batinya kuyinjira, ariko ukavuga maze imyaka 10 n'ingahe ku isi nzi Imana kandi ibyo idukorera n'ukuri ntabwo ari bikeya. Rero njye nashaka gushima Imana pe, kuko sometimes hari n'igihe muri ibi bihe nyine numvaga nameze neza, ariko hari igihe ntekereza urukundo nkumva biranandenze, navuga se Imana inkunda ikangarura nubwo mpora nshobora nkajya kure, ariko igakomeza ikangarura, ikanyereka ukuntu batsinda intambara zanjye nyuramo, ikansindira. Ni ukuri mba numva byari ishimwe nashaka kuvuga cyane, ni ukuri mfashe dushima Imana. Amen. So encouraging. Yes, agumugisha. Aya ni amaso y'umwuka yabikwereka. Imana igumugisha kandi it's encouraging kubona Imana ikugejeje aho hantu. Amen. Turashima cyane kubwiye twakakira Joseph ari kuzamuka iki. Joseph avuga. Murakoze, reka ndebe ko nshobora gushyiraho video. Yes, ndashima Imana cyane. Amazina ngira ngo muri kuyareba, ndi umushyitsi. Nararitswe na Ingrid. Yes. Ingrid arihe tugukomera amashi nawe. Mukomera amashyi. Yeah, thank you Ingrid, that's great. Yes. So I've been blessed cyane kuba hano. Ndakijijwe nakiriye Yesu umwami n'umukiza, ndi umushyitsi muri iri teraniro ariko dufatanyije urugendo rujya mu ijuru. Yesterday I tested positive COVID-19, ariko hari ikintu nshimira Imana cyane. Ejo abaganga bangira inama, they talk about tangawizi, kwiyuka, kurya ibintu byongera vitamine C n'ibindi, ariko I thank God ko rejoicing in the Lord, rejoicing in the love of God ari umuti uhoraho ibihe byose. Not only to the disease ushobora kuba ifite a kind runaka 2 weeks 3 weeks, bitari iby'icyo gihe gusa, ahubwo biduha gukurura icyo ijambo ry'Imana ritubwira, kubaho ubuzima bushima Imana even though hari ibyaba bitagenda neza, ari muri iyo situation ya absence y'ibintu bimwe na bimwe, ariko ari no muri presence y'ibintu byose, ikiri prioritize, ikiri hejuru ya byose. I rejoice in the Lord. Nungukiye hano cyane, Yesu aduhana umugisha. Nashaka gushima Imana kubw'ibyo, ariko ngira ngo nashimire Ingrid ko yandaritse kuza kurya bino biryo kabisa. Iyi invitation ntabwo ihomba, vraiment ntabwo ihomba. Amen. Ntabwo ndi umuteenager, ndo muri young adults, ariko nkunda teenagers ndabasura. Thank you. Turashima Imana cyane kubw'amashimwe abayobozi bacu. Turashimira cyane kubwa Ingrid na Joseph
batujoyininze mu buntu budasanzwe tubakiriye kandi twishimiye kubana namwe. Umuntu uwo ari we wese wundi waba ufite ikibazo, waba ufite ishimwe, ni karibu. Ni umwanya mwiza duhabonye wo kubaza no gushima Imana, ko gushima Imana ntabwo biba bishira. Ni byinshi Imana idukorera ku buzima bwacu tutabasha gusobanura, ko Imana ifite inzira nyinshi ikoramo personally, buri muntu wese personnel afite ibintu byinshi Imana igenda imukorera ku ruhande rwe ata-expectingaga kubona, n'ibyo expectingaga kwakira, ariko Imana ikabikora muri yonyine. Turashima Imana cyane ku bw'urukundo rwayo, kandi ko turashima Imana kandi ko ari Imana yo kwizerwa. Umuntu wese aho undi waba ufite ishimwe cyangwa ufite ikibazo, ni umwanya mwiza twabonye wo kubaza pastor any question yaba twaba dufite, atari wenda ku message tuganiriyeho, wenda ufite nk'ikibazo umaranye iminsi uri kwibaza, wakibaza, umwanya wawe. cyangwa umuntu yagize n'inuza n'isoni zo kubariza hano hamwe, you can text either Pastor Francis cyangwa Tristan cyangwa njyewe, kugira wenda ikibazo cyawe gisomwe privately if you feel like kubikora gutyo. Nabyo is the best way ishobora gufasha. God bless you. Cyangwa niba nabo n'amasaha yacu yageze, pastor ashobora kudusabira umugisha and then we close. Yes, ndabona nta kibazo gihari, so ndabashimiye. Ubundi muri vacances, oh, me too, I think Samuel. Who is that? I've just seen a message. No, you're not Bill Mugisha, can we see you? Niba uri umushitsi byaba byiza tukubonye. Bill, yes, twakubonye, but we want to see you, kuko umushitsi tutabona rwose yatubabaza. Kandi uwagutumye ninde ni Samuel. Samuel, we want to see you. Sami. I believe it's Sami, right? Yeah, it is Sami. Yeah, Sami, tukubone, turanagukumbuye. My camera is not working. You, Sami. Your camera is not working. Next time it has to work. And even sometimes his microphone is not working. Now even your guest has a problem with the microphone. So what is that? Turawakiriye cyakora Bill, turakwakiriye. Thank you for joining. Imana igumugisha kubana natwe, kandi Sami urakoze kutuzanira umushitsi. Next time abandi also bring people, we share the word of God. Naringiye kuvuga ngo kandi niba rundi mushitsi hano abivuge tutararangiza. Gusa icyo nababwira nuko murabizi buri vacances, igihe cyose mugiye ma vacances tukora ma retraite, tukora kandi biradufasha, ariko tumaze igihe tukora ma retraite online. Byari byiza, byari byo mu gihe twari tuzi ko this time wenda tuzabonana ukuntu, wenda tukora materaniro, tongeye kujya muri lockdown somehow. Ariko icyo tuzakora, turavuga ngo this vacances actually twifuza kubonana every week, like every Saturday cyangwa every Friday tukabonana, ariko byongeye gukubitamo ibingibi ama church barayafunze kubw'impamvu twese tuzi kandi tusobanukiwe. Ariko ngewe ndavuga ngo ntago byatubuza to do a weekly meeting, iteraniro weekly on Zoom. Ubungubu tuzajya tubikora weekly. Niba tuyikoze this Saturday, we will do again another Saturday. Wenda turaza kuvugana na Barnabas on how to do it, ariko numvaga every Saturday we need to meet. Cyane n'abavuye ku ishuri, we want to see you, we want to hear testimonies from you. So every Saturday tuzaba turi kumwe. When the masana gazahinduka, we will communicate that. But I really encourage you to come.
I really encourage you to invite somebody. Tuzajya tubonana, we worship together, we share the word. Na kandi turashaka no kubumva mwebwe. We will not always share the word. We want to hear from you also. You have grown up. Turashaka kumva muvuga ijambo ry'Imana dusangira hamwe n'ijambo ry'Imana hamwe nawe. So nashaka kugira ngo kukantu nkashiremo kugira ngo mumenye yuko every Saturday will be meeting muri zi vacances zanyu. Imana iba umugisha, Imana izadushoboza kandi izaduha imbaraga. So let me pray. Muko babinsabye. Mwami turagushima kubwa ba teenagers. Mana turagushima kubw'imirimo ukora. Turabizi ko ari gukora imirimo ndetse birenze uko tuwe tubitekereza. Mana ndagushima yuko ukomeza kubagirira neza. Ndakwereka izi vacances mwami ubagire neza, ubigishe, ubashoboze gushaka mu maso hawe, gusenga, kwiyererana nawe mwami, ndetse kumva ikiva kuri wowe ndetse no kugukorera. Mwami urakoze kubikora neza, udushoboze mwami kubabera umugisha. Nukuri mwami udushoboze kuko turabizi yuko ntabwo twabishobora tudafite. Mana icyo nsenga muri vacances muri iminsi aba teenagers banezerwe nuko banditse somewhere. Bagende bazi ko bari mu ndege bamaze kubodinga muri wowe, uko bigenda kose they will reach destination. Ubahe kunezerwa no kubyumva in this. Urakoze Yesu mu izina ryawe. Amen. God bless you. Reka basi tubabone musezera se kugira gute ijambo ndisubije MC. Anakirana Andy nabonye Andy, welcome Andy. Abantu banze kwitwereka. Oh Daniela. Oh. Larissa. Yes ashimwe. Yes Peter. Bwana sifiwe. Amen, amen. Princess, God bless you. Yeah. So see you next Saturday, Imani Baumujish. Bye bye.